niba utararepeze nawe tuze kubana mu mahanga. Haleluya! Suhuriza umuntu mwegeranye umubwire ngo abanazi baragusuhuza.
kuba dutarame imana haleluya tarame imana ni byiza ku giti cye ni byiza ku muryango ni byiza mu gihugu cyacu igihugu cya tarame imana igihugu cya kure imana umuryango wa kure imana n'umugisha ukomeye mureke basabe ukomere imana bashimishe ushimire imana ku bw'iki giterane kandi turashimira imana ku cyabereye hano hano i Butare cyangwa se Huye si ubwa mbere si ubwa kabiri si ubwa gatatu mpaje ni ubwa kenshi cyane sinubibara none nyiri kera natangiye kuzana muri sinanibuka ariko ni kera muri za 1998 gutyo ntangira kuza cyangwa muri 2000 gutyo ntangira kuza muri Nazareni twakira metodiste uzi ukuri umugisha ukomeye kugeza uyu munsi tukizana tukaza gusobanurira b'Imana Imana wo umugisha ko mwaje mwitabiriye ndabona bisa neza abantu ni benshi uzi ukuri abantu bose muri hano inyuma muranyumva muranyumva ego Imana wo umugisha ni ukuri Imana mwagirire neza mwagize neza hanyuma mureke dutaramire Imana tunezererwe Imana kuko Imana uyu ni umugisha ukomeye utaramire Imana ndashimira nanone abayobozi b'itorero Imana ibahe umugisha abakozi b'Imana umugisha ukomeye mwagize neza ndashimira amagurupe atandukanye za minisiteri abaririmbyi beza uzi ukuri Imana ibahe umugisha ndashimira abo twavanije mu Kigali Imana ibahe umugisha kwitanga mukaza mugatanga ibyanyu Imana ibahe umugisha ndashimira Imana ku bwa Kiriki umuryango we Imana ibahe umugisha Kiriki ni umuntu mwiza imbere n'inyuma pe Kiriki ni umuntu mwiza Kiriki yagize amakosa ugasa utambuye bakakubwira ngo yagize amakosa njyewe uba ni mbese mu byumviro nsanze arwana ari we waharaye bakambwira ngo ni bo babaye si mu byumviro keretse nyine nabibonye cyangwa akabifata muri kamera nge nameze nge nagira umutima w'ubusabane n'umutima mwiza no kuba afite ukunda bose imbere y'Imana abantu benshi mba mwabonye za pasiteri zatezwe n'amamodoka yandi ku ruhande nuko Kiriki abana n'abantu neza n'umwana mwiza kandi ni umunyabwenge umunyabwenge ni uzi kubana n'abantu neza umuntu ukanyaraje nubwo yoba ari usobanura imvura tuzokunda ariko umuntu uzi kubana n'abantu neza aba afite impano y'ubwenge Imana igomushimishe turagukunda umwana mwiza cyane kandi ibikorwa byawe tuzabisengera kandi tuzabitera inkunga reka mfite umwanya muto ikora umwanya usanzwe kugira ngo tuze kumva abandi baririmbyi dusirimbe tunezerwe twese hamwe reka dusome umuntu uzi gusoma ikinyarwanda neza adusomere muri Luka ibice bitandatu umurongo wa 38 ibice bitandatu umurongo wa 38 uzamurije utange nami muzahabwa utange nami muzahabwa urugero rwiza
utsindagi utsugushije usesekaye nirwo muzagererwa kuko urugero mugeramo ariko muzagererwamo namwe subiramo mutange namwe muzahabwa mutange namwe muzahabwa urugero rwiza rutsindagiye urugero rwiza rutsindagiye ugucubushije usesekaye nirwo muzagererwa kuko urugero mugeramo ariko muzagererwamo namwe subira dusomere Abagalatiya ibice bitandatu atandatu murongo wa karindwi ego haravuga ngo ntimuyobe imana ntinegurizwa izuba kuko ibyo umuntu abiba arita azasaru komeza haravuga ngo munani ubibira umubiri we muri uwo mubiri azasaruramo kubora ego ariko ubibira umwuka muri uwo mwuka azasaruramo ubugingo buhoraho ego ukomeza icyenda twe gucogorera gucogora gukora neza ego tuzasarura ntitutabisare amen urakoze cyane mfite umwanya muto usanzwe kugira ngo tuze kumva ibindi bikorwa bikurikira kandi byiza tugiye kubiba tugiye gukora igikorwa cyo kubiba kubiba muri mwene data kenshi yicaje arambwira ngo afite ibikorwa yakoze yarize babivuze ibyo yize muzasitigiye none arashaka ko abakristu umutera inkunga akaba ari muri sitidiyo kandi akabwira abaririmbyi benshi bashaka kuzabasohora amakaseti bakamugana bagakorana kuko bavuze indirimbo yanyuze kandi nziza cyane amakorari amwe hano n'andi atari hano uturere dutandukanye yahimbye indirimbo yafashije abantu benshi ye kimwe nigeze kusanga izumba niyo muze yatuye sanga nari naramumenyera cyane kuko tubana umunsi mu gatatu ariko ubona yatuje indirimbo abaririmbyi ko bararirimba neza cyane noneho ndibaza uyu mwana uza mu bone wacu konje ku kandi kabona ndi kondigiteri uyu mwana ni kondigiteri ariko uza kubona kigali kenshi irangiye noneho ngo buce ndabona nabwo arambwira ati nari nagiye gutoza baririmbye neza noneho akarusho yarabyize ibizasitiriye kugira ngo afashe abakristo abadafite amafaranga bafite iyo mpano abafashe abasorera indirimbo ubutumwa bwiza bwende neza mugabanye ubutumwa bwende neza numva biranejeje cyane ndagira ngo basobanure nitegurwe umutima wawe ugiye gutanga amafaranga ubwiye ngo utangire mu ibwiri ndatekereza ko nta mushishi uriya hari umushishi uriya hari umushishi uriya ngo tumusengere mu mapepu amuvemo ndagira ngo ntabwo nta mushishi uriya rwose nimba ari hano ayo ni amapepu amufashe turatungura agende kugira ngo dukorere imana babwire bavandimwe
hari ikintu tutagomba kwitiranya n'ubuzima. Hari abanyabwenge b'abazungu ndabivuga cyane cyane iyo ndi mukiriya bw'isi. Abanyabwenge b'abazungu, abazungu n'abazungu bariya b'abahanga bakora inzogaju, bakora indege, bakora amatelefone, baravuga ngo umuntu yavuye he, baribaza umuntu yavuye he, baravuga ngo umuntu aza akora iki hano, uzamubona tubavuga iki, kuko umuntu aza agenda ameze nk'izuba, izuba riza rigasa rikagenda ribiza imbaraga zashyika kuri miti kaguma rikagira imbaraga zaje kuri sasa igacika indege, saa munani rigakomeza gucika indege, saa kenda rigacika indege, saa kumi rigacika indege, saa kumi n'imwe rigacika indege, saa kumi na zibiri rikaba ricika indege cyane, saa kumi na zibiri n'igice na mirongo ingahe na mirongo ingahe na mirongo ingahe na mirongo ingahe uzajya kuba hafi saa kumi na zibiri na mirongo ine hafi saa moya. Tumenye igiti n'umuntu nubwo hano tugira amatara ariko nk'abantu twabaye ahantu hatabaye amatara twavukiye aho hantu ni ukugenda wareba igiti abanza wicara uzabona cyicara waba ukabona kiriya hagutse kandi ntagiye ngo ni ubwoba gusa n'abantu bahagaze bavuga ko tuzi akagezi uzi ubona igiti icyo giti bazacyita waringa wakibona ukamubona uko aho ugenda wicara kujya wawupima ukamubona neza cyo kiyicaye neza gusa waba ubona ukamubona giteye intambwe nta kintu gihari. Izuba rigasubira rikamera nka kwa kundi ryari rimeze. Hari umunyabwenge wavuze ngo ni ko umuntu ameze. Umuntu azagenda avuka akagenda guhiza imbaraga z'umusore yanwaka akaba nka saa sita akazarimuva yokiranga n'ibyoka kuko akazamutwika bakazamukubita. Hari umusore uza wanywa agatuza akazarimuka ni saa sita izuba rya saa sita ariko uko rigenda rikagenda ricika intege rikajya yanwaka azagenda iyo akamusaza kumuntu ameze. Umuntu yatangiye ku Mana, umuntu ari kuko abanyabwenge babaye ngo ese umuntu yavuye, umuntu yavuye ku Mana. Icya kabiri hano ngo ese aza kuri iki, umuntu aza kuguza ngo tuza dukora iki, twabyaye twapfushije twagize ibibazo bwacu tugapfa umuntu yabaye umuyobozi mukuru bwacyo akava uza ngo tukarya tugahaga twakenye twatunze tuzarinda zose muzi tuba bacu umuntu akamusaba kandi akagenda mukarara sikisi ni iki kuvugwa gukomera ni iki umuntu aba mu biki barasubira baribaza ngo ese umuntu azo nyuma ya azuja nyuma ya nyuma yo kuva mu isi nyuma y'uko umuntu asohoka mu isi azuja ndagira ngo mufashe. Hari ahantu abakristo batandukanye n'abapagani ni ikintu abapagani ntibagira amaso yandi yo kwizera Pawulo yaravuze abisobanuye ngo Imana ya mu bafilipi yandikiye abafilipi ngo Imana ya ninda no kurya yamara kurya akanezerwa nyuma ya azi umunezero we nuko yazaye nuko yashingiye nuko yabaye umuyobozi mukuru nuko yabaye umusitare nuko yabise izina rinini nuko yarangiza agapfa nyuma y'uko akoze bareba isi y'indizaza kibaza bayirira kibaza yitayeho iyo ubabwije uba ubasakuriza uba urimo ubasakuriza. Haleluya, niko bimeze.
nidio mucho mwisho abakristo barebe kimucho mwisi kuko bagishizwemo ngo bagikorere mu imirimo nyuma ya bareba kimucho mwisho bavava imirimo yabo kwisi bakayoheza mwisho twebwe umukristo ari mwisi azakora imirimo mwisi ikoherezwa mwisho Ibi bizaba
nibi kaminuza ni gutaka ta irura ta iruru ta biriya ni accessoire biriya ni bizanye nibi nyuma y'ubwami nyuma y'ukugora ushake bw'imana kuko ntuhoza ubushake bw'imana ndabuhagije uzuryama usinzire uvuge ngo ko nuko ndarangije dendo kwa ku isi kuko mbabwire bavane bikaja kwinjira muri iriya si tuzosara umuntu yavuye mu ijuru ari hano kubwa impamvu z'akazi nava mu kazi azosanga ibyo yakoze hano turi mu kazi nyuma yo gukora akazi tuzova mu isi niturangiza kuva mu isi tuzosanga ibyo twakoze ibyo twakoze nizo tuzosanga muri buriya bwami muri iriya si dutegereje tuzosanga ibyo twakoreye Butare tuzosanga ibyo twakoreye Kigali tuzosanga ibyo twakoreye muri Amerika ahantu hose waba ibyo urimo gukora ibyo urimo bizasimbuka bikagenda bikaja muri iriya si iri uzabamo hari imisinzi zizirutiye iyo simbabwira niyo mu ijuru tuyizere iyo simbabwira niyo mu ijuru nta bibi bayona n'amarira yugamye imyaka atanu heza biba muri system usukira na kamige waruka abantu bagira ibihe uzobisanga biba muri system bizazamubike tangaza kizo zungu icara papa tuzahora tugushima tuvuga imirimo yawe tuza
kibla biri online n'ijo iyo filme ra kubite twama duhitira kacye tubayo ndibuka bakacye mu kimiro biri online igihe cyose nabaye musibate n'igihe twakundanye n'uyu wacu kuba birafashe birasaba twabyanye nibashike muri azongera mu paje ya kado karibu bamwe basavuga ngo mwa bibiri na bamwe basavuga ngo mwa ngo tuzi tutazukirwakire tuzukirwakire ni ukuri ibi ni byo twakoze mwaba amaso yacu ntakazare mubiri hano uzi uko ari ni sisiteme niba mu sisiteme bikamazinduka neza bikajya muri ni mu bwana aba basohokera gutya baze bagoye abana b'abandi bagoye abagabo b'abandi ntibazi icyatumi ntibazi amaturo ntibazi gushyigikira ibintu byaba zose gusa n'ubwiko sebe izafatwa ni onurayini bibiliya yavuze ngo mutange bibe onurayini bibe birasatwa ariko ubundi ijambo rivuga ngo icyo tutabiba icyo azasanga ariko mwaba icyo mukumvira ijambo umuntu azaba ari ubushize abana be bakazaba atari ubushize bakagenda kurigisha bakamuhitira bakamuca hari uzi uburyo ubushize baseshwa neza bikamukurikira umuntu asabe icyo umuntu abiba n'icyo azaza umuntu asabe ibintu bisirimu bamukurikira bureke ¡Suscríbete al canal!
kunda kubivuga kenshi cyane cyane ahantu nkunda kubwiriza njya gukoresha fundraising buriya hari iterambere ryiza rihari iyo umuntu iyo agiye gukora agiye kohereza amafaranga ahantu ubu cyane byiza iterambere ryacu rihari Imana araridwaye mu gihugu cyacu hari ukuntu iyo ugiye kohereza amafaranga i Kigali ugenda ku mutaka ukavuga ati amazina ngiye kohereza amafaranga i Kigali ugahamagara umuntu ngenda uje ku mutaka ngiye kohereza amafaranga uzi ugenda amafaranga beza kagaseke ugasanga hano bagize binini ibyo byanjye bizasubisa zandi gatoya wa aya neza na gatoya abantu birashoboka ko bazi ikintu cya gutoraka ikintu nemba oke amaturo n'amashuri kuri kwibi nigemera ukana na nibwo y'abakristo kubera ko utamenye kuri kwibi bazi ngo abakristo iyo babwiwe ngo batange amaturo bazababona kasa uyu ni umwajenti akagaseke tugaswane uyu ni umwajenti uzi utanga iyo ugiye kohereza amafaranga i Kigali ntibishoboka ko ugenda ngo uyamwihere gutya biridirekite uzi ugenda ukajya ku mutaka ugaheza bamubwira biri muri sisiteme ukamuha nimero hanyuma ukamubwira ati nyoherereza niko bimeze mukara ukamubwira ati yewe mbonye mesaje kuri telefone mesaje ati sawa akajya ku mutaka bakamubwira iyo mutanze hano ntabwo ari akagaseke uyu ni umwage uzuye kuta bikaba bishya muri sisiteme y'ubwami bw'imana mwinshi akaba abona mesaje kandi mesaje iziza yanditse izina ryawe n'amafaranga batazi bakavuga ngo mwinshi tubonye mesaje ya kanaka abantu benshi ntibazi ko mesaje ya baza bayishyira abantu bayitereka abantu mu maboko ya pasiteri cyangwa mu maboko baza bagira ngo bahaye itore ntibabahaye itore babahaye ubuzima bwa babahaye ibyaha babashyize muri kode yawe ni muri sisiteme bizaba bikubita gutyo bashyira bikaba bigenda mu ijoro bakaba bavuga ngo tubonye mesaje ya kanaka niko sisiteme ikorwa nyuma y'uko iyo sisiteme iri hanyuma mesaje yawe iyo wayohereje iyo wagize icyo ukora kuri ke iyo wagize icyo ukora kuri gisubizo iyo wagize icyo ukora kuri amakorari yose fundraising iri torero ku bagize icyo bakora ayo mamesaje yarambutse ari mwinshi nicyo gituma ayo mamesaje wagezeze mwinshi ntiyaza akingura umuryango w'ubuzima bwawe ntiyaza akingura umuryango w'abana bawe ntiyaza akingura ntiyaza afunga indwara ntiyaza afunga kugura imirimo ntiyaza afunga kuburara yaza funga ibibazo bitandukanye iyo mesaje mwinshi uzuye ku bitabo ujya hano ikaba igenda mu ijoro akaba berekana kanaka mesaje yawe aho uko mwishya muri we tugiye gukora ku kanaka wita yageze mu ikanisa yageze icyo akora ni umushishi mesaje ubusa mu ijoro bwacu ukamugenda ngo naje abayumve babo ngo naje ngo n'umusengero ngo ni ukuri ngo sigende utakara nabi ngo n'akazi karashize ngo mwiza umwohereje mbwira mwiza umwohereje muri gisubizo bakoze fundraising yo kugura senta ngo wayiguze wayihinga neza kugura umushishi ngo ahantu hose ubushishi ende tuwa ende ubushishi deni ubushishi tuwa ubushishi kandi hari ka mesaje gatoya kariwa ni umushyitsi wari waharaye baramugaburira ni akakajya gusatira imufungura ibyo ukora
ngo mutange muzahabwa urugero rwuzuye utsindagiye rucugushije rusasekaye ibyo ni ijambo ry'Imana kandi ni ukuri kw'Imana ibyo narabibonye bihindura ubuzima bw'abantu aho twabanye n'abantu batanga icyatumye nkunda kubivuga cyane n'abantu aho twabanye n'abantu batanga icyatumye umuntu umwe witwaga Furamu twabanaga nkunda kumuvuga cyane ariko bya mbere sinkunda kumuvuga cyane ariko ya mbere sinkunda tukaba tujya twebwe mu misirimba n'abamasezerano bacu nuko yavuga twaba twibuka tukajya gushambura yasi narazashambuye n'agazafana tukagara bavuga icyo abantu turasana no mutipe n'abana mu buzima bwo hasi iwaza atanga icyatsi mu buzima uko amaze cumi na bitanu agatanga icyatsi ngo buke duhura n'ijipe ya miliyoni mirongo itandatu bambwira ati se byahagaze twari twicara mbere ya kuba arambwira ngo cyane ni cyose twagaza dusiga ibyo wenda biri kurambya mwe ushoboke ko mutandukanye yarambwiye kandi nawe kandi babaza ati sinzi niba babaza
ajya turi mu kwa kabiri kwa gatatu gushize uzaza nzagura naje mu 2023 azotangira mu 2020 izina izina Bienvenue. Hallelujah.
kandi byari byiza twarabasuye warabibonye kugira nzamugura ekuteri bakoze ekuteri ekuteri ni ibihumbi mirongo itanu azatanga ibihumbi makumyabiri barasuye nanjye kiti zambaye izindi mirongo ikazamuye ibihumbi mirongo itanu ariko hari akantu bavuze sinzi niba bizatangira byari bavuze ngo hari ukuntu ushobora kujyayo udafite ritime indirimbo akayishyira ku musitari naramuka ibyo mfite abishyize ku musitari ibyo ushaka kuri nzamuhagera arakoze cyane umuyobozi wacu haleluya natwe turakorana mesaje kereke n'inshuti yacu anaduhembe indirimbo tuzamuha tuzoba tumuha ibihumbi makumyabiri n'andi tuzamuha arakoze cyane haleluya amen nanjye kuwa gatatu nzamuha ibihumbi makumyabiri kuwa gatatu azatanga ibihumbi makumyabiri amazi nari kuza kwereka kuri amazi aho amazi karimo mama tugiye gushyira ku musozo kugira ngo mbese umuyobozi wacu wa gahunda nanjye ni umuturage wa kiriki yego akunda kugoseta pe ngiye kumukomere ukwezi gushyira ahantu mu mucyo
karibu karibu. Musore na yirango. Urakoze. Kiri kiratwe ni inshuti yacu. Ejo azaza kukurikira kandi tuzana yanjye Zaten bir dolar
genda barabandi kamaze naba aha ukomeze nakibaza bagiye kuririmba indirimbo kurikira bahembiye igice cy'indirimbo hanyuma batange bicare hanyuma abandi Ariko kubera ukuntu umeze neza mwongeye kandi warangije.
akiri zifasha ni kuvuga ngo nibaze babe kubasubira mu karimo ngiye kuyigura kandi kuyiguraga nuko mba nayirinze cyo kuri banyuma naje ndayigura itanu na mirongo itanu ni kuwa gatatu ni kuwa gatatu zanatanu reka pasiteri asenge kuko saa moya zabaye n'igice turataha i Kigali ubundi turaza gushaka uburyo tugira n'abantu bose bagasa icyo bakora zayo kiganza cyane mana yaremeje iminsi mana itanga umugisha mana uzi abantu mana uzi abagukunda mana abagize icyo bakora cyose uzabashoze kugira ngo babishyitse hanyuma data mu ijoro basabe umugisha wawe ubahe urugero rwiza rutsindagiye rutsushije kuko ijambo ryawe rivuga mana imana umugisha wawe ubazeho Waburahamu na Isaka na Yakobo urakoze kubapfunikiye kandi ubahaye mu izina rya Yesu amashyi menshi kuri pasiteri ndetse n'abandi icyo bakora ni ugushoboka mu by'ukuri nawe waba ufite gahunda byakugoye tugize ngo buri wese icyo ashaka kigerweho hari ibintu byinshi byapfa rero mu mwanya mutoya usigaye munyemere tuze gukoresha uko uteguye hari abantu bari buze gushima nk'abangahe hanyuma hari n'abakiririmba nk'uko twabivuze dufite abahanzi twatumiye dufite abahanzi bimoye kugira ngo babe aha hantu n'umunsi wa none reka bitenakira Muhoza Janvier ku ndirimbo imwe akurikirana na Makombe aza gukurikirana na Mubogora indirimbo imwe imwe hanyuma tuze kuza kujya mu musozo kuko abantu bashima isubizo iza kugikurira agashimbura cy'ubu tugana ku musozo turanga igitaramo cyacu cy'umunsi murakoze cyane Oh,
Thank you.
Turashimira umubyeyi mu buryo bw'umwuka Pasiteri Kagabo ndetse na Madamu
yemeye kufikigari bakara bakaba namushikiye ku bintu bitandukanye byinshi aho famiye tutari ko baba bari kumwe nabo bakamurera ku rwego rwo nanone bakomeza bamushikira no mu bindi turabashimira cyane imana ibahe umugisha pastor kato ndetse n'abadamu turashimira igisubizo kigali kugira ngo mushobore ku bantu nanone baturutse kure kandi bakaba badepanshije bise ndabizi ko hari aho guteranira mu gitondo ariko mutabashe kubikora kubera ibintu birimo rero kuba kiki ari kuri timu n'ibintu dushyigikira kandi ibintu twishimira nanone tuzarushaho gushyigikira boyizi wacu kugira ngo kuko turabona ari ibintu bitanga umusaruro ikindi ni uko hari abantu bashobora kuba bavuye kure batamenyekanye hari abavuye ubundi baje sinema muri iki giterane nanone nabo turabashimira turashimira abandi bantu bakunze kwibagira bariho protocol bamwe baracyari ku isi n'abandi bari hanze bicaye hirya no hino turashimira abanaziri bayobowe na King aho uri imana iguhe umugisha turashimira Restoration Church ndetse na Mr. ku giti cye wafashe umutwaro uyu munsi nanone itorero rye nawe rikamwumva kandi rikamwumva neza rikamuhesha iyi sare twabonye twari kwishyura amafaranga menshi ariko ni contribution imwe kugira ngo nino muri business plan y'iriya project ya kirigi yari kudutwara amafaranga menshi ariko twayiboneye ubuntu mutubwirire n'abayobozi b'itorero namwe murimo ko twashimiye cyane nk'umuryango turashimira Methodiste cyangwa yareze kirigi mwarimu ari hano na pasiteri bagiye ariko mwumve ko tubashimiye ndetse n'abandi bakirisitu bafashe kirigi mu buryo butandukanye turashimira Watch Films uraho yes turashimira timu ya Watch Films mwahabanye twakomeje tuvugana nta muntu wadutengushe kandi ubu nimwajya mubona n'izindi videwo za kiki Watch Films barimo bazikora bakanateza imbere umurimo w'Imana mu by'ukuri bafite uruhare rukomeye mu iterambere ry'ivugabutumwa tutareka gukomeza tubashimira turashimira The Messenger turashimira Penuela turashimira Fishers ibisubizo bihuye abahanzi ku giti cyabo ubwo jean mbese niba nawe tumushimira ariko reka nawe tumushimire hanyuma El Shaddai n'izindi ndimi zose ntabashe kuvuga abantu bitabiriye mwese waba utari muri timu waba waririmbye waba utaririmbye ariko mwatanze amafaranga reka tubashimire mwese ikindi tugira ngo tubibutse ko tuzaharanira nk'umuryango gushingira ko ibyo mwakoze bizatanga umusaruro mu nama tuzahora tugira kiki kugira ngo gospel music industry itere imbere mu Rwanda hari ikintu umukomezi yavuze ngira ngo gikomeye cyane abayobozi dusanzwe tubegere mu buryo bwo kugira inama kiki kubera ko birashoboka ko tuzagira advisory committee cyangwa se board kubera ko companies nyinshi zitangira urabona muri business zipfa kubera ko abantu batumvishe impamvu abandi bagiye bafite bakagenda bahuye bakagenda batumviza nama mu mashinga kugira ngo ibyo ari byo bakosore kandi turizera neza ko bizagira uruhare mu guteza imbere muzike nagiye mbona urubyiruko rwinshi barahari imbere aha ngaha batambutse mu kambere uburanga n'urumuna we uburanga abana n'abantu basa bakiri bato cyane bivuga ko iyi project izagira uruhare mu kumenyekanisha impano ziri muri aba bose ziri no mu bana bato no mu bana cyabo nanone tubabwira ngo tubabwire ko tutarangiriye aha ngaha ni urugendo rukomeza icya mbere tubasaba n'umuryango kuko muzajya muri musakiriki mushyiraho gukoresha kuri porojegiti ntazaryame itaratangira gukora icya kabiri hari eventi ishobora kuzategurwa nanone i Kigali turagira ngo abanyaruguye muzatwitabe nanone n'abanyakigali muzagire uruhare kugira ngo nanone tuzahabwa kuko tugeze ku ntego z'iyi porojegiti nk'abatindiye mwese turabashimiye imana iguhe umugisha kontinete barakoze cyane imana iguhe umugisha arakoze cyane reka tubwire ibizavuye mu gitaramo hanyuma bahite baririmba anababwire ahantu bazajya bashyira amafaranga w'iyi porojegiti aze hano madamu Jonas yatambuke kugira ngo tumushyikirize imari ze ku mugaragaro bose babirebe reka tumukomere amashyi arakoze cyane kiriki yari afite bajeti ya esayiye oke kandi n'ibindi bigiye ushobora gukomera amashyi abantu bose bakishyira sawa
twari dufite budget ya miliyoni eshatu kugira ngo studio itangire gukora abantu bitanze miliyoni eshatu n'ibihumbi magana abiri twabonye amadolari magana inani na mirongo itandatu aho hari ibihumbi magana arindwi mirongo itandatu twabonye kashi arizo ziri hano ibihumbi mirongo icyenda n'umunani amafaranga magana atandatu na mirongo irindwi turagira ngo twibutse abantu ko deadline yo gutanga ayo mafaranga ari itariki mirongo itatu z'ukwezi kwa kane nibwo umuntu wa nyuma azaba atanga ayo mafaranga reka dushimire abantu bose batanze imana ibahe umugisha dushyikirize amafaranga yose yatanzwe n'impapuro ku ntabure imana ibahe umugisha murakoze mwiza reka dukomere imana amashyi cyane rero rero nka perezida w'igisubizo kigali nzongera twita ubutumire bwawe ariko twabanje kubona sitidi iriya miliyoni itatu yaguze ibikoresho ni ukuvuga ngo turashima imana komeje wari we washyize imbere yo gutangira tuzaza kugufasha kandi ukeneye kongera imbaraga mu bikoresho bizaba byamaze kugurwa reka dushyire imana dukoma amashyi menshi yawe ni iyihe ya mobayiro mani abantu bakishamo amafaranga nimero yanjye ya mobayiro mani zeru karindwi umunani mirongo icyenda mirongo itanu kabiri icyenda gatanu zeru karindwi umunani mirongo icyenda mirongo itanu kabiri icyenda gatanu amazina n'isezerano denise arakoze cyane ku rutambwe wacu reka turirimbe indirimbo zibiri tuze kwakira bazatinda kumva noneho nazo zaba za keke nomero zitumvishe neza azina apana za keke izo zaba za keke noneho kugira ngo aguhe izina ku rutonde rwacu ucishe amafaranga ikorwa neza utumvishe neza nomero ariko ikindi kiri kagira inshuti nyinshi ntidushaka umuguzi aho akwiye ku mafaranga amafaranga bazahe ku rutonde kuko babivuze ntabwo ari kiri kiri umuryango wacu twese guhera muri korari tuzaba korari guverema azaduha nimero ya konte n'izo nimero za mobayiro mani kiri kimwe nyine gusa tumukeneye kubona ikintu kuri sitidiyo imana ikomeje Thank you.